imiryango amadirishya n'inzugi byose byangiritse ibiti byose ubona hano byose byabashaga kurengerwa n'amazi tubura ukuntu twa turatabaza tugatabaza duhamagara ku matelefone tukaba nta butabazi bw'ibanze twabashaga kubona The New Times visited different places that were destroyed by heavy rains yesterday midnight. And these are the victims who shared their testimonies to the New Times. Bigeze mu masaa sita n'igice nibwo twagiye kubona tubona amazi aduteye mu nzu aturutse mu mugezi wa Kimisagara uhura na mazi ibiti bya Nyamirambo amazi atera mu nzu inzu nk'uko mubibona ku mashusho zose zasenyutse ziri hasi nta buryo bwo kuzisana burimo imiryango amadirishya n'inzugi byose byangiritse n'ibintu byo mu nzu byose ibikoresho byose byo mu nzu byangiritse ikigaragara nuko bahuye n'akaga gakomeye tuzi uburyo leta y'u Rwanda yadufasha cyangwa se abandi baterankunga kugira ngo uyu muryango nk'uko mubibona wongere usubire mu buzima nk'ubwo abandi barimo mu by'ukuri imvura ya nijoro yari imvura nyinshi cyane yahereye nko mu saa tanu mbere y'uko tujya kuryama imvura yari ikiri kugwa ariko tubasha kujya kuryama imvura ikiri kugwa imvura irakomeza iragwa ari nyinshi cyane turi mu nzu none ubwo ngubwo bigeze nko mu masaa sita n'igice nibwo imvura yakaze ibasha kuzura mu nzu hose ariko nta kintu na kimwe cyo mu nzu cyari cyakangiritse ahubwo imvura imaze kuba nk'ihise ahantu hose mu nzu huzuye ibintu byose byagiye inzu zitangira kugwa zo hanze inzu zo hanze zo mu gikari ziragwa igikoni kiragwa ibintu byose byaguye mwabibonye hari n'izindi nzu z'abapangayi zari zirimo hari nazo zabashije kugwa zose zijya hasi ariko zabanje zaguye nyuma y'uko amazi yuzura ahantu hose yabuze ahantu anyura amazi yaturukaga yarengaga kiriya kiraro cya mazi agaturuka na za Kimisagara hose na za Kozi hose akaza yinjira mu nzu abasha gukubita cyane akabasha no kurengera twabashije guhamagara abagenzi bacu ku matelefone ngo badutabarize ariko nyine bamwe babashije kugenda badufasha twirwanarwanaho dushaka ukuntu twaturitse urugi ngo turebe yuko twasohoka tugira n'ibyago imfunguzo zose zivunikiramo tugerageza ngo turebe ukuntu twaca mu madirishya ngo dutabare bariya bavandimwe bacu nabo bari bari gutabaza bavuze induru mbese muri make tubasha gusohoka ariko na kubw'amahirwe nabo babashije gusohokamo tukaba dusaba ngo leta tukaba dusaba mwebwe ngo mudukorere ubuvugizi kuri leta urabona ibintu byacu byose byangiritse ikibazo cyo kurya nacyo no muri iyi minsi urabizi twatatswe n'icyorezo cya corona mbese ikibazo cy'aho gutura ibintu byacu byangiritse mwadufasha mukadukorera ubuvugizi kugira ngo leta ibishinzwe irebe icyo yadukorera kino kibazo cy'indwara nta kazi nta kintu umuntu yaragikora no kurya n'amafuba duhaye nayo yabaye reba muri dushe niho biri byabaye amazi haga biri muri mvirope baduhaga ariko byose byabaye icyondo byagiye ikintu dusaba n'ubufasha nyine n'ubufasha nko kubona ibyangombwa haramutse habonetse uburyo mbasana ntibizagorane cyangwa se haba n'ubundi bushobozi akagira icyo cyaboneka nyine twafatanya na leta This is one of the residential houses that were destroyed by heavy rains, and the owners are seeking support because they have no longer accommodation during this time.